ndi mama ndi pastor. Amen. Hallelujah. Imana yanjye nuko ndi mugufiya ititaye aho nturuka ititaye kwandiko utitaye ingira pastor koko yarebaga nanjye byambere. Amen. Amen. Hallelujah. Naravuze ngo ibiriya birori nibitambuka amahoro nzayishima nzayikurira ubwatsi kuko yangiriye neza kuko yabaye intwari kuko yasohoje icyo yabwiye. Haleluya. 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 Nzayigwa inyuma. Haleluya. Ntabwo nzayivaho kuko irahambaye irashoboye. Shima Imana ko yakoze imirimo. Hari byinshi byari kuduhitana ariko isaha n'iyi turagenda bikemera turavuga bigashoboka. Haleluya. Amen. Shima Imana ko umutware wanjye ari bishop. Mama bishop. Amen. Baravuga ngo mama bishop. Abigenda bifiye kubera Imana, kubera Yesu. Amen. Shima Imana rero ko itajya ibeshya. Ntabwo ibeshya. Niba icyambere ni amakuru, niba hari ibyo wavuganye nawe, niba hari ibyo wavuganye nawe, tegereza wizeye izabisohoza. Amen. Reka ndekera ahangaha reka kumara amasaha ariko mumpera Imana amashyi ya speciale ubikora bikunze kuko ni umukozi w'umuhanga. Ababyeyi yarabashubije, abagabo yarabashubije, abana batoya yarabashubije. Dutegereze twizeye. Mu bihe byo gusenga kandi nukuri nawe Imana iragushaka kugira ngo ikubone mu mwanya wo gusenga. Mu bihe byo gusenga Imana iragushaka, mu bihe byo kuririmba Imana iragushaka, mu bihe byo kubwiriza Imana iragushaka. Imana iragushaka kuko byinshi nawe ubwawe urabizi mubiziranyeho. Imana ishimwe. Haleluya. Ni mukoma amashyi numve hari ko asigira ngo duteho ibintu cyonyine ubanza mukoma amashyi ntabwo ari ngo yashaka.